Nongeye kubaha ikaze nanabifuriza ibihe byiza, nizere ko mumeze neza, murambona neza cyane. Ni umuhungu wanyu Nepo nagarutse kugira ngo tugende tureba ibivugwa ni muri sport update. Nawe basezeranye ndababwira ni igihe ngewe mbonye inkuru nzajya nyitangaze, namwe mugende mumenya ibikomeje kuvugwa muri sport yacu, yaba hano mu Rwanda, kota amasimbi ndetse no ku mugabane wa Afrika muri rusange. Nababwiye ko numwanya wanyu, iyi ni channel yanyu muzajya mumenyeramo byinshi. Ndumva rero natinza cyane, nabaha ikaze. Uyu munsi nshaka kugaruka kuri equipe ya Rayon Sport nyuma yo gutsindwa derby muri Peace Cup. Ni Rayon Sport ihataniye umwanya wa kabiri n'amakipe agera kuri abiri. Ikipe ya Kiyovu Sport ifite 52 banganya na Rayon Sport, ndetse n'ikipe ya Police Football Club nayo ifite 49. Ni urugamba rutoroshye, ni battle yo kureba equipe izasohokana na equipe ya APR Football Club bagakina imikino nyafrika. Ubwanini bo bazerekeza muri CAF Champions League, ndavuga APR, hanyuma Rayon Sport cyangwa se ikipe yindi kira hagati ya Kiyovu na Police bamwe bajye muri Confederation Cup. Nibyo njya kugira ngo tugende turebere hamwe. Ni Rayon Sport iri muri urwo rugamba ifitanye umukino n'ikipe ya Bugesera, match ikomeye nyuma yo Police nyine nganyije na Kiyovu. Ni match ikomeye, ni Rayon Sport igomba gutsinda match, cyane ko ari match ya Bugesera itajya mu ikipe ya Rayon Sport. Murabyibuka match bagiye bakina ni Bugesera yagiye izonga ikipe ya Rayon Sport. Ariko ikindi kintu ngira ngo ngugarukireho nza kukubwiraho gatoya, ni Rayon Sport ikomeje n'ubundi kugenda irambagiza bamwe mu bakinyi bakomeye kugira ngo irebe ko yazaramforusa igakora impinduka mu bakinyi w'ungu bifite, ikaba yazagenda yitwara neza mu mikino iri imbere cyangwa se muri saison itaha. Ni Rayon Sport rero ngira ngo nze kukubwira abakinyi bamwe bakomeje kuvuga ko bagomba n'ubundi kwinjira cyangwa se kujoininga iyi equipe. Nibyo ngenda ngira ngo ngarukireho. Naho iyi kuri equipe ya APR Football Club, ni ikipe yamaze gutwara Peace Cup, ni ikipe yatwaye kandi igikombe cya shampiyona ya National Champions. Narabivuze mu kiganiro cyabanje, nabigarutseho nta byinshi ndi bugaruka kuri equipe. Ni chairman kandi waje kubashimira abasore b'iyi equipe. Ikindi kintu wenda mbere uko mvuga kuri equipe ya Rayon Sport, munyemerere gatoya mbanze mbabwire hariya ku mugabane w'Uburayi na update. Ni ikipe ya Arsenal yaraye itwaye igikombe cya shampiyona, yaraye gihawe ku mugaragaro nyuma yo gutsinda ikipe ya Crystal Palace ibitego 2 ku busa, bayisanze ibitego 2 kuri kimwe, bayisanze ku kibuga cyayo. Nabitwa bano ni Madueke bongeye kubona izamu, byari byishimo bikomeye cyane. Umutoza Arteta yongeye kumwenyura ahabwa igikombe. Abasore nka ba Iberechez nabo ndetse n'ababoka Isaka bagendaga bishimira igikombe mu buryo budasanzwe. Nicyo ngicyo cyavugwaga hara ku mugabane w'Uburayi. Ikindi kintu wenda ni ikipe ya Tottenham Hotspur yari igiye kumanuka, ariko iza kugenda irokoka nyuma yaho baje gutsindira igitego kimwe bagitsinda ikipe ya Everton. Nicyo ngicyo nabavuze. Ubwo ni amakipe mu Bwongereza ya none yamaze kumanuka, n'ikipe ya West Ham Wolves ndetse n'ikipe ya West Ham United. Izo ngizo zamaze kugenda zimanuka mu cyiciro, ndetse n'ikipe ya Burnley, izo ngizo zamaze kumanuka mu cyiciro cya kabiri. Nuvuga ngo hariya ku mugabane w'Uburayi. Ikindi kintu wamenya nuko uwitwa Pep Guardiola yaje gusezera, nawe yaje gusezera abafana ba Man City kuri no mugoroba. Nibyo bihavugwa. Hanyuma rero munyemerere aho nigarukira hano i Burayi, hano bacu mu Rwanda nta byinshi nongera kuvuga i Burayi. Byinshi ni ama update mba ngenzanye, ahubwo ni equipe ya Rayon Sport kwitegura umukino na Bugesera. Ni equipe ya Rayon Sport idafitemo mu bakinyi bayo yinjiza amamba barimo Chimanga. Murabizi ko Jomundi yagize ikibazo cy'imvune, ubu ngubu ntawe uhari. Hari bamwe mu basore bandi badahari, ariko icyo kwishimira nuko witwa Richard Ndayishimiye uyu nguyu yamaze kugaruka neza cyane, ndetse aza kuza gukina umukino. Ni Rayon Sport yatsinzwe na Bugesera muri match zagiye zibanza. Ni Kamarade wagiye wibasira ikipe ya Rayon Sport, ariko ni Haringirwa Francis nawe ushaka gufata umwanya wa kabiri akareba ko yasohokana n'iyi equipe ya Rayon Sport. By'umwihariko mwabibonye ko umuyobozi wa Rayon Sport kuri TV ya Rayon Sport bagendaga batangaza ingamba nshya, bagiye batangaza mudu yindi batangiranye nyuma yo gutakaza igikombe cy'amahoro. Rayon Sport yafashe ingamba zo kureba ko bakwegukana uyu mwanya wa kabiri. Ikivugo rero ni iki? Ni Rayon Sport ikomeje kugenda irambagiza bamwe mu basore batandukanye. Uyu munsi ku mukino ni Dylan Renard, directeur technique ubuze kwitegereza bamwe mu basore bamubwiye cyangwa se bamutungira urutoki. Uwo nababwiye ni uwitwa Byishimo Varwa. Uyu nguyu yaraza kuba hanzwe amaso kuri match. Ni umukino witezwe ko Rayon Sport igomba gutsinda byanze bikunze, nicyo wagenda umenya. Hanyuma Rayon Sport kandi ihanze undi mukinnyi amaso mu buryo bukomeye cyane, mu buryo bukomeye. Ihanze amaso witwa Joseph Saki ngo barebe ko nawe yaza kongera imbaraga muri iyi equipe. Abo basore babiri ni Rayon Sport ibashyizeho imbaraga zayo zose kugira ngo barebe ko bagenda begukana aba bakinyi bazabifasha igihe byamuka bigenze neza cyane.
ni muri Rayon Sport kandi nyuma yo gutsinda umukino uwitwa Kwizera Olivier mwabonye ko yagenda agatangaza ko kuba batakaje umukino byari mu mugambi w'Imana cyangwa se ni ku Imana ngo yabishatse ko bigenda, ariko ni Rayon Sport ni Kwizera Olivier utaraje kwishimirwa n'abafana. Mu by'ukuri benshi ntabwo bishimiye umusaruro w'uyu musore kuba yaratsinzwe penalty, yatakaje penalty, yarabushije penalty ndetse bakaza ngo no kumutsinda igitego yakaba yarakuyemo kubera umupira wawe ngo yakozeho. Ni Rayon Sport nyine iri kugerageza gukaruma situation ngo barebe ko bagaruka muri mood nziza bayo bagenda batsinda iyi match. Ubwo ni Rayon Sport kandi nanone ntarava ngaho, ni Rayon Sport nababwiye ko yagiganiriza abasore batandukanye barimo bitwa ba Ayman, ni umusore ukinira mu ikipe ya Etincelle, uyu nguyu nawe baramwifuje cyane. Hari undi musore ukinira ikipe ya Marine, umusore ukinira ikipe ya Marine nawe biravugwa ko n'uwitwa Mbonyumwami Taiba, uyu nguyu biravugwa ko ashobora ngo nawe kuba yajoyinga ikipe ya Rayon Sport nk'umunyarwanda mwiza ushobora kuzayifasha mu minsi iri imbere. Nibyo guhanga amaso tukareba, uretse ko mbona ahanini ntacyo yaza ngo ahindure, kuko tugiye tureba bamwe mu basore bagiye banyura muri ekipe b'abanyarwanda, abitwa Habimana Yves murabibona, abandi basore bagiye batandukanye b'abanyarwanda ntabwo bigeze bayihira, bitwa Babizimana Nick banyuzemo biranga. Ni Rayon Sport idahirwa n'abataka b'abanyarwanda, ahubwo ni Rayon Sport hirwa n'abataka b'abanyamahanga. Ubwo binyerekeje ku bataka b'abanyamahanga, ni Rayon Sport nyuma yo kubona ko uwitwa Paul Nganye amaze kuvunika ndetse basigaranye umusore Asumani wenyine. Asumani niwe wenyine musore bafite ubumwataka nibura wavuga ko agerageza ukabona ko afite worklet. Ni Rayon Sport yatangiye kugenda ireba ukuntu none yanaga amaso hanze y'igihugu, ahanini mu bihugu mu burengerazuba bwa Afurika, muri biriya bihugu by'uburengerazuba bwa Afurika niho barimo gushakira intwaro zigiye zitandukanye. Ahanini bajyanywe n'izihe nimero, bajyanywe na nimero 7 uza gusimbura Aziz Basane, barashaka nimero 11. Murabizi ko bakoresha uwitwa Tambwe Guwari Ngongo ariko bamuhengetse, barashaka umuntu ukina nimero 11 mu wing uteye ubwoba, ukinisha kamoso winga macacari uza agakino wa mwanya, hanyuma bagashaka n'umwataka w'igikoko uza gutunganira Asumani Ndikumana. Ogasumani Ndikumana akaba yazari y'amasimbo cyangwa se bagakina abataka barugo bagakina systeme ya 4-4-2, akaba ariko umutoza Nigo Francis agenda abipanga. Ni Rayon Sport kandi iri kugenda inaga amaso ku isoko y'umuzamu, n'umuzamu w'umunyamahanga bashobora kuba bazana nyuma aho witwa Adrissa Kuyate byanze, barashaka umuzamu ushobora kuza agatanga challenge kuri Kwizera Olivier. Ubwo nguko gatone nibagiye ku mugabane wa Afurika, ni ikipe ya Mamelodi Sundowns yanje kwirukana CAF Champions League batsinze ikipe ya FAR Rabat ibitego igiteranyo cy'ibitego 2-1. Ni icyo ngicyo none waba ugiye umenye. Ubwo nguko rero ndumva nizo update, niyo sport update ngene nimbazana uyu munsi, ndumva nabashimira neza cyane. Ugakora kwa kanze subscribe nyamuneka n'utanga utarayikanze wikande kugira ngo tujye tubana buri munsi. Ikindi kandi niwo kiganiro bikagukora like ndetse ugisharinge kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ndumva nabashimira neza cyane. Iyi ni Nepo TV official, ndabashimiye umunsi mwiza, hasta la vista. This is Nepo Sport News on Nepo TV official.